Dusangiye uru rubuga rwa Wellington Academia. Amahoro, imigisha n'urukundo rw'Imana bibane namwe, kandi imigisha Nyagasani atanga ndayibifurije ibane namwe. Umugani tugezeho ni uwa Segitonganya. Habayeho umugabo akitwa Segitonganyi, yari afite umugore akitwa Nyiramukunzi. Uwo mugore akagira abasaza be b'abashumba, n'umugabo we yari umushumba. Tuvuge muri make babaga mu nka. Umunsi umwe rero Segitonganyi ashoye inka ze, ahurirayo na baramu be, bajya kuva imuhira. Rero iwabo bari bababwiye bati: "Dore uyu mwana murumuna wanyu akora igiti, agakora ibuye, yemwe nanasitara ku ibuye ntagire ugaruka muri uru rugo." Umukuru muri bo rero aramwishingira ati: "Ntacyo ari bube, nimureke tujyane." Baramubaha, ariko bamushinga mukuru wabo. Ubwo bakiri ku iriba rero, wa mwana akirabukwa muramu wabo ari we Segitonganyi, ati: "Segitonganyi, ngwino duterane ibicuba." Segitonganyi ati: "Sinzi guterana." Muramu we ati: "Segitonganyi, ngwino tumashane." Segitonganyi ati: "Sinzi kumashana." Muramu we ati: "Turabikwereka." Nuko baratangira baramasha, icumu rya Segitonganyi riraboneza rigwa mu rwano, wa muramu we yitura hasi, ntiyasamba no gusamba, barapfuye. Bahuruza iwabo ngo baze guhora, ubwo nyine ngo bice Segitonganyi uko abiciye umuntu. Nawe ariko ajya iwe, arirukanka. Agihinguka mu marembo, umugore ati: "Mbese mwiriweho Segitonganyi, umugabo udatongana?" Segitonganyi ati: "Nyiramukunzi, umugore nakunze, ndeka undorere, nari nashoye na baramu banjye aribo basaza bawe, barambwira ngo ngwino duterane ibicuba, sinzi guterana. Barambwira ati ninze tumashane, sinzi kumashana. Bati turabikwereka." Rya ritindi ry'agakuka ryarakutse, musaza wawe w'umuhererezi rimuva mu Rwanda. None Nyiramukunzi, dore uratwite, umwana uzabyara uzamwite Byago by'abagabo." Umugore nawe aramusubiza ati: "Segitonganya, mugabo udatongana, ibyo byikubabaza ndabikurinda, ndabikumarira." Igihe Nyiramukunzi akibibwira atyo, abona iwabo baragwishije baje guhura. Nuko umugore aratangira ati: "Yemwe bahozi barimo data na data wacu na basaza banjye, mureke guhura, mundekere umugabo yishe adatongana, yishe atanganaga, yamwishe atamwangaga." Nuko abari baje guhora aracururuka, Nyiramukunzi azana inzoga arabahereza, akiza umugabo watyo inzigo. Si jye wahera, hahera inzigo. Iyi nama twakura muri uyu mugani rero wa Segitonganyi, inama ya mbere twakuramo ni uko umurunga w'urukundo ni ukugira umurunga w'urukundo nyakuri. Urukundo rwawe na chéri wawe, urukundo rwawe n'uwo mwashakanye, urukundo rwawe n'inshuti yawe rufatiye ku murongo, ruboshywe n'umurongo umeze gute? Rwubakiye ku musingi umeze gute? Iyo umusingi rero ukomeye, iyo umurongo uruhambiranyije ukomeye ari inkubirane, urukundo ruraramba. Mwumvishe ko uyu mubyeyi, umugore, yagiriye yarwaniye ishyaka umugabo. Ni bangahe kuri iki gihe? Niba uri muri abo beza bava muri uyu murongo, ni byiza, Imana iguha umugisha. Inama ya kabiri twakura muri uyu mugani ni ukwitangira inshuti magara. Umuntu mwashakanye, ndabarwa ku bashakanye, umuntu mwashakanye niyo nshuti yawe ya mbere ibaho mu buzima. Ugomba kuyirwanira ishyaka, ukayitangira pe, byaba na ngombwa n'urupfu ukaba wakwemera, ariko ukaba ikiramiro cya mugenzi wawe. Inama ya gatatu twakura muri uyu mugani ni ingaruka zo gushotorana. Nk'uko mwabyumvise, Segitonganya ibi nibo babimuzanyeho kubw'ibyago, bene gushotorana babigwamo, hanyuma ashaka kujya kubimuhora. Ni uko rero igihe baje guhora barabasobanurira, bashyira mu gaciro, ariko ubundi ntugashotorane. Ushotorana kubera iki? Niba ubwiye umuntu ati ngwino iki, akabwira ati sinkizi, singishoboye, urahatiriza ngo bigende gute? Uriyenza ngo bigende gute? Sigaho. Ibi byose rero tumaze kumva byanditswe kandi bikusanywa na Musenyeri Aloys Bwirumwami, abisoramo mwaka 1971 ku Nyundo. Mukaba mwabigezwaho nanjye Biganza Bizura Ubwiki, Indashyikirwa, Rwema rwa Rukeratabara, Inkotanyi y'Iminega, rwa Gitinya, Imboneza Makuza rwa Rushima, Rwandindaganya n'Imigabo, Inyoni Nyonga Abahinda, Ishema ry'u Rwanda rwabuze. Nyabuna mwibuka gukora subscribe cyangwa se support na sharing. Usige comment. Murakoze.